uwo murungi sabe aratangira arandwa 2020 ndaje mbabwira ibintu yankoreye eh ndamwandikira ndamubwira mana ndakwamenya sana ukora ibintu bya fresh kuko icyo gihe yari atarinjira mu murongo mubi wo kuzana abagore akabicaza agasenya umuryango uwo murungi sabe yashenya umuryango nyarwanda bikore akoresheje umuyoboro we akazana abagore bakare bakirwa bavuga amabanga y'urugo ibyo bakorewe n'abagabo abo bagabo se iyo babibonaga byagendaga gute aragenda senya umuryango atangira gufungisha abagabo afungisha umugabo mugenzi we witwa Ndimbati ibyo byose murabireba muraceceka reka ngaruke kuri sabe sababwira Majide Black abo bantu bose ndimo kubabwira muzababaze ibi ni ibintu bazi sabe abwira Majide Black ati ntukaneza uri mwana Majide ntukaje gukorera ikiganiro kwa Yago ntugakorera ikiganiro kwa Yago mbere yanjye baraje turifotoza baraje barapostinga wowe sabe warampamagaye kuri telefone urambwira ngo Yago ngo wapostinze mana ngo ko twe twapostinze ngo abafana bakaba barimo kuvuga ngo nago babyemera ko twiyunze ngo wapostinze byabaye ngoma ko nanye postinga ariko naribonaga ko ari uburyarya bwanyu ko mushaka guhuma abanyarwanda maso kugira ngo mukomeze mukuru ubwo bugoryi bwanyu n'ubwo bwicanyi bwanyu mwebwe mwita showbiz abo nabagabo ndimo gutanga witwa Mico The Best yabujijwe kuza gukora ibiganiro iwanjye amaze gukora ikiganiro iwanjye nyuma ageze warampamagaye ngo ariko Yago ufike na Sabe mana uwo nguwo yarabinyibwiriye MTN ifite amajwi uyu munsi tugiye muri database ya MTN ibyo bintu twa mwabyumva Mico The Best anampamagaye arambwira ati Yago ufike na Sabe mana ndabwanishe rero uwo muniga mani ni graph rero wanjye ndanamwaminiya ariko sinzi ikintu nziza arambwira ati rero mana ugende gake kuko numvise ibintu avuga atari sawa witonde kuko yambwiye ko ngo tutagomba kujya tumuteza umwana nkawe ndaceceka ibyo bintu mbana nabyo fresh urumva ibyo byose sabaragenda aranyangiza sabaragenda aransopanya ariko we ntagajya agaragara ntavuga naba tuma nibyo avuga afite ururimi rubi afite amagambo marasesereza uwo murungi sabe igihe kiragera akorana inama na bagenzi be barimo abitwa ba Irene bafata umwanzuro wo kundwanya hasi hejuru bafata umwanzuro wo gukoresha amacano yandi amacano mato mato kugira ngo banyice bambuze amahoro sabe twari turwaniye ku murambo wa nyakwigendera yanga arimo arambuza gufata ishusho ngo wifata ayo mashusho junior giti niwe wamunkuye hati mwihorera uriya ni junior wa Five Guys arashaka gufata izo footage ngo wenyine ajye kuzicuruza zikureme amafaranga ntarimara na protocol ko kavuga ati uwaducitse yari legend yari umuntu wacu habemwe n'impuhwe z'uko habuze umuntu arimara aza kurwanira ama footage munabipfe muserere twaratonganiye hoda narawumufunganye ndamgani barakubeshye ibyo bintu bunizanisha wapi barakubeshye ubwo namaze gustartinga kamera nyine irimo irafata amashusho muhanyina ndimo ndanafata n'amashusho ndebo wabishyushyemo yari yahereye ngo ntagire ukamera ngo umurambo gihungu cyanjye gitata kimubwira ariko ngo umurambo ni uwawe ni wowe wapfuye turwanire ku murambo bibone buriya Yago no Yago agira icyitwa manipulation afite ukuntu nyine amanipula abantu kambabwira Yago ubundi ukuntu ameze Yago ameze nka cya cyatsi n'ururabo batera mu zindi ndabo ariko cyo iyo ugikozeho n'intoki gihita kigira gutya kikahwera kikakujijisha ukagenda mukanyugara tusanga cyongeye cyabyo Yago ponda tubundi nuko ameze ngo rero ameze nk'icyo cyatsi iyo uje uri kunyura muri izo ndabo wenda ugenda ukora ku ndabo zawe bisanzwe ukozeho intoki icyo cyatsi cyo ugikozeho gihita gihwera utabizi wagira ngo urakishe ugatera udutambwe ukigira mu zindi ndabo iyo ugarutse usanga cyongeye cyegutse icyo cyatsi murakizi mwese ya mukobo ni umuteke mitwe ahubwo umuntu ataratwara nk'amafaranga wowe ufite n'amahirwe murumva kuko ubwenge afite ubundi agomba kuba kontorora mpaka uri umusazi ngo yagize atya atya hasomeza amaganga amasara avuga ati bidahuye n'ibi nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se shagenzi benshi biyahuye e bande yitwa ndi ushobora kutwibutsa ho gatoya cyane cyane ya filozofi filozofi twaganiyeho turashize none
Filosofe. Data. Eh, komeza big boss. Satan. Yari igiki imbere y'Imana. Rose watega matwe. Nega matwe kugira ngo numwe Satan. Reka mbwire Satan. Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satan ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga. Ariko Satan yari. Sarawoni Satan rwemwe. Yamai, uramenye ako kantu ni kabi. Dushaka kuba corona akazi igitundu cye. Yamai nka data turashize none. Singi ibyo. Si ibyo tubabwira. Izindi nzoga kubera iki waziretse? Kakubayeho yampaye nkaruza ndekwe turashize ariko ibiri tureke ikiganiro perezida wa Kenya yitwa Kenyatta ku bwawe perezida wa Zambia yitwa nguki perezida wa Zambia Hey y'all, come look at this. Ndumva yitwa Zambirater. Pepera mamoka pepera, pepera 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 pepera. Sortise be wanted. Rentole my fall. Enematisa remotis. Niriwe ego amakuru meza nitwa Vanessa witwa nde awe ni mana Jacqueline Jacqueline eh Jacqueline warize ize umakeye nkubaje ikibazo wagisubiza agisubiza nkubwiye ngo morning cyase kuvuga iki umugezi umugezi umeze gute gutembaga utembaga uke nese nkubwiye ngo uriya muntu ni sister wawe niki kuri wowe sister Yaba ari mama w'umugabo wanje. Mama w'umugabo wawe. Niko wabyize? Eh. Oke. Nese nkubwiye ngo Hello. Yaba ingaze gukuru wanje. Sugukuru wawe. Eh, niko mwabyize? Eh. Oke. Nese nkubwiye ngo Rip, rip niki? Ingishamba. Ishamba. Dividukikije gibiti. Gibiti? Eh. Siko wize? Eh. Ugarike mu kangahe? Magatan. Primer? Eh? Nese nkubwiye ngo environment, environment ni iki? Ngo umujyango wa Kagame. Environment ni iki? Umujyango wa Kagame. No, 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 no. Umugabo ari kunangira yakobura urasabye kuvuka ubu. Ndakuvuga ko wanje we. Mbana nibiraya hano. Bikora ibibi nta nikiza bakwikora n'imiti ntibayifata Yesu we inda ya mbaya byinshi bi byose n'uyu nguyu niwe Voya sinovio bakuka kugenda tagusiye we mana wambaye vyose